ngize amahirwe nduwa Yesu ndumva ibyishimo bitsaze rwose. Iyo ngiyo narayikundaga cyane, niyo yajyagamo numvaga mbese gusenga kwanjye bitunganye. Yitwa King James, nushaka umwita umwami w'indirimbo z'urukundo. Muri benshi bisanze mu rukundo babikumbujwe n'indirimbo z'uyu musore, nawe ushobora kuba urimo. Numwe mu bahanzi bongereye amakopura atabarika icyanga mu rukundo rwayo. Nawe ibuka cya gihe ubwo shiri wawe yajyaga kuryama, indirimbo z'uyu musore wamuririmbiraga kugira ngo ukunde umuraza haryana. Bitewe n'imitomo ikunda kwiganza mu ndirimbo z'uyu musore, ushobora kwibeshya utekereza ko ari umusore waganjijwe n'urukundo. Oya siko biri, kuko ari kenshi yakunze kugenda bigarukaho avuga ko nta mukunzi afite. Gusa mu kiganiro aherutse kugirana n'umunyamakuru umwe, aherutse gushyira hanze ukuri gutanga icyizere, ukuri ku bijyanye n'umubano we na Miss Mutesi Jolly. Ntucikwe, ibi turaza kubirambura mu kiganiro ku buryo burambuye. King James niwe turi kuganiraho. Ni umusore w'umunyabigwi bihambaye, namwe murabizi kuko yatwaye Primus Guma Guma Superstar inshuro ebyiri zose, ndetse yanakoze ibitaramo bikomeye byaba ibyo yakoreye imbere mu gihugu ndetse n'ibyo yakoreye hanze yacyo. Aha twavuga nk'igitaramo cya Kasamutwe yakoreye mu Bubiligi muri Rwanda Day. King James kandi ni umusore w'ifaranga riremereye, ibyo uhita ubyemezwa n'umuturika w'inzu yibitseho ndetse na supermarket ye bwite yise Mango. Ibyo byose maze kukubwira nibyo byatumye ncukumbura kugira ngo menye uyu musore ni muntu ki n'uburyo yaje kwiyubaka kugeza aho ageze ubu ngubu. Turi kuri Rugwiro Empire, twegere mikoro kugira ngo dusasanure byose tudasize na kamwe, tukubwira ikinyandiko z'amateka zishura ku buzima bwa King James. Niba uri mushya cyangwa se utarakora subscribe kuri YouTube channel, ikiza kora subscribe kugira ngo ntuzongere gucikwa n'ibiganiro tugutegurira. Ukunze iyi video kandi wakanda like. Nje nitwa Obed Rugwiro, nguhaye ikaze. Amazina yiswe n'ababyeyi ni Ruhumuriza James, gusa mu muziki yamamaye nka King James. Yavutse ku itariki ya 2 Mata mu 1990, avukira mu bitaro bya CHUK. Ni mwene Consolate Kazizi na Isaac Murihano. Uyu muhanzi yavukiye Nyamirambo, gusa nyuma y'imyaka 5 avutse, ngo ndavuga mu 1995, bajya i Nyabihu, akaba ari naho yize amashuri abanza. Mu 2000 baje kuva i Nyabihu bagaruka i Kigali, ndetse ngo kuva icyo gihe King James ntiyigeze asubirayo keretse kuhanyura agiye i Rubavu. Amashuri yisumbuye Ruhumuriza James wamamaye nka King James yize kuri APD i Rwaza, aha ni mu karere ka Musanze, akomereza AP Rugunga, akaba ari naho yarangije amashuri yisumbuye mu 2010. King James tuzi uyu munsi nk'umuhanzi, ngo byaranashobokaga ko twari kumenya nk'umuconzi wa ruhago aho kumenya nk'umuhanzi, kuko ngo yari umuhanga mu gukina umupira w'amaguru. Yaragize ati, nabanje kujya nkina inyuma, ubundi nza gukina imbere. Wenda abantu twiganye barabizi, ariko ntabwo naje kubona uko mbikomeza bitewe naho nigaga. Naje kujya kwiga aho bitaga i Rwaza, ntabwo hari umwanya munini cyane wo gukina umupira. Iyo nza kugira amahirwe nkiga nk'ahantu babiteza imbere cyane, wabona nari kuba umukinnyi w'umupira w'amaguru. King James yinjiye mu muziki akiga mu mashuri yisumbuye muri 2006, gusa atangira kuwukora neza muri 2009, kuko aribwo yasohoye indirimbo ye ya mbere yise Intinyi. Noneho bigeze muri 2010, ubwo yarangizaga kwiga ku itariki 24 Ukuboza uwo mwaka nyine wa 2010, ashyira hanze alubumu ye ya mbere yise Umugisha, yari indirimbo zakunzwe cyane nka Kuko Turi Kumwe, Naratomboye, Umugisha ndetse n'izindi. Ku itariki ya 10 Ukuboza 2011, yongeye kumurika alubumu ye ya mbere yise Umuvandimwe, ayimurikira mu ntara y'Amajyepfo muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda.
iyo album nayo yariho indirimbo zakunzwe cyane zirimo nk'iyitwa Narashize, Birandenga, Ese warikiniraga n'izindi. Kimwe mu bintu byatumye King James akunda kuririmba kugeza ahindutse umuhanzi ndetse ukomeye ngo nuko yakuriye muri korali mu itorero ry'Abadiventiste mu munsi wa karindwi, ndetse ngo anaririmba ijwi ryiza rya tenor. King James yakoze umuziki uramuhira ndetse anawukuramo ibintu by'agaciro birimo nk'inzu y'akataraboneka iherereye ku Ruyenzi mu karere ka Kamonyi. Iyi ikaba inzu iri mu bwoko bwa etage ifite amagorofa 2, ikaba inagira aho kogera hazwi nka piscine. Iyi ni inzu yujuje mu mwaka wa 2017. Mu 2020 King James yafunguye uruganda rutunganya kawunga rwaje rwiyongera kuri supermarket yitwa Mango yarasanzwe afite. Gusa iby'uruganda rwa kawunga byo byaje gucika amazi rurahomba, namwe mwarabyiyumviye. King James avuga ko amafaranga yakozemo ibi bikorwa arayo yakuye mu muziki agenda yabika kugeza agwiriye, gusa ngo nawe byamutwaye igihe kuko yagiye akora kamwe kamwe. Ati ni amafaranga y'umuziki kumwe baguhemba mu gitaramo ukabikaho, kugira ngo ngere kuri ibi byansabye kwihangana gukomeye n'imbaraga nyinshi. Uyu muhanzi avuga kandi ko niba ikintu cyanze nta mpamvu yo kukihambiramo, uba ugomba kwemera ko byanze maze ugahindura ugashakira mu bindi. Mu magambo ye yaragize ati nakoze ubucuruzi butandukanye, erega nta nubwo umuntu aba agomba gukora ibintu bimwe gusa, ni byiza ko ukomeza kugerageza n'ibindi bintu byinshi, gusa hari ibipfa nanjye hari ibyapfuye. Avuga kuri bimwe mu bintu yagiye yinjiramo ntibimukundire, yagarutse kuri business yakoranaga n'abandi bantu yo gucuruza imodoka bazikuye muri cyamunara bakazikoresha hanyuma bakazigurisha bakungukamo, ariko ngo ibi nabyo nyuma byaje kwanga. Ikindi kandi ngo yigeze no guhinga umuceri nabyo biramunanira. Ati nigeze no guhinga umuceri, ibyo ntabwo abantu babizi, narawuhinze muri 2018 birananira. Gusa ngo nubwo mu muceri byanze yifuza kuzasubira mu buhinzi akongera akagerageza amahirwe. Kuri iyi nshuro ho ngo noneho ntabwo azahinga umuceri, ahubwo ngo yifuza kuzahinga imboga. Ikindi kintu yumva ngo yifuza kuzageraho mu nzozi ze ngo ni ukubaka hoteli akazajya yakira abantu, kuko ngo mu busanzwe ari umuntu ukunda kwakira abantu. Duhinduye ingingo ku kijyanye n'urukundo, King James wahoze agundagurana na pressure ashyirwaho n'abakunzi be bamuhatiraga gushaka ku myaka ye iri kugera muri 35, aherutse kugaragaza ko noneho afite icyo ari kwibwira kuri iyo ngingo yo gushaka ko bazarwubakana. Ibi yabivuze ubwo yabazwaga n'umunyamakuru Cassier Pizzo wamubazaga ukuri ku rukundo ruvugwa hagati ye na Miss Mutesi Jolly. Umva uko yamusubije. Bakwiye kumva ko dufite gahunda turimo. Ego turi muri gahunda turimo, sinamuvugira ariko nge nivugiye, ariko igihe kizagera. Igihe kizagera rwose abantu baze basangire namwe baturitse champagne, ibintu birushaho kugenda neza cyane. Bizakunda. King James bimwe mu bintu bitangaje wamumenyaho ngo ni umuhanzi utarigeze yibana muri ghetto, ahubwo ngo yibaniraga n'ababyeyi be i Nyamirambo ahazwi nka Cosmos, kugeza yimukiye mu nzu ye bwite yimukiyemo muri 2019. Ibi akenshi usanga bitamenyerewe ku bandi bahanzi, ndetse nawe ukibyumva uhita wumva ko bitangaje. King James kandi ni umusore uzwiho kubyuka atinze, kuko ngo nka 3:30 cyangwa 4 z'amanywa aribwo ava mu buriri. King James burya ngo ntanakunda amafoto, ibyo bigatuma atandukana no gukoresha imbuga nkoranyambaga cyane, kuko ngo nka Instagram, X ndetse n'izindi usanga bitamucira ishati, kuko ngo azikoresha gake gashoboka, izindi ntanazikoresha. Ni naha dusore ikiganiro cy'uyu munsi, tunagushimira cyane aho twabanye. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye Obed Rugwiro, mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda naho ubutaha, Imana ibarinde.